Turabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha mwebwe abakurikirana RGM Siri TV ni Rwanda Gospel Movie Siri TV mu magambo arambuye. Turabasuhuje rero abadukurikirana umunsi ku munsi nk'ibisanzwe tubagezaho ijambo ry'Imana. Twakira abakozi b'Imana, abahanuzi, abaririmbyi kuri iyi channel ya YouTube yitwa RGM Siri TV, Rwanda Gospel Movie Siri TV. Ndabisubiramo kenshi kuko abantu benshi bakunda kubyitiranya n'andi macano, ariko twebwe turifuza ko ubutumwa bwiza bwatambuka. Rero kuri RGM Siri TV, muri studio za RGM Siri TV twakiriye pasteri, si bwo bwa mbere mwamubona. Turamwishimiye muri studio. Pasta, turakwishimiye. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Meze neza n'umuryango? Turashimye Imana. Amen. Ndabona umeze neza nta kibazo. Nizere ko Mwuka Wera arimo gusanga muri iminsi akakuganiriza ko turi mu bihe bigoye. Imana ari guha umugisha. Turakwakiriye muri studio, dusuhuze, usuhuza inshuti zacu ziri mu Rwanda no hanze. Ubundi usenga Imana, utugeze icyo Imana yashyize ku mutima wawe. Karibu, Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane. Imana iduha umugisha, kandi Imana idufiteho umugambi mwiza. Ni iby'igiciro rero kubaha Imana, kandi ni iby'igiciro kumva icyo Imana ivugana natwe, kubaha ijambo ry'Imana, gukunda Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abakunda Imana bamenywa nayo. Dushimiye Imana rero yemeye kutwemera gushyika, kongera kugaruka hano muri aka kanya, guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana tuvuga ijambo ry'Imana, kandi kugira ngo rigere kuri benshi, ribafashe muri ibi bihe turimo bigoye. Dushimiye Imana rero, kandi twihanganisha n'abantu gukomeza kwihangana muri bihe turimo byaguma mu rugo. Imana ibashyigikire kandi babashe kubahiriza amabwiriza kugira ngo tubashe guhashya uyu mwanzi, kandi tuzatsinda mu izina rya Yesu. Dushimiye Imana rero. Nitwa Pasiteri Rurangwa Jean Baptiste. Nanjye nkunda Imana, nkunda gusenga, kandi nahamagawe n'Imana. Niyo mpamvu kugeza uyu munsi ashima Imana ibana natwe, kandi Imana ikomeje kuturinda. Nsabiye rero umugisha abantu bose badukurikirana. Ndabasuhuje, Imana ibahe umugisha, kandi ndabifuriza gukomera mu buntu bwa Kristo. Ndabifuriza gukunda ijambo ry'Imana. Abadukurikirana bari hirya no hino ku isi, ndetse n'abari mu gihugu cyacu, bose Imana ibahe umugisha. Ntabwo umuhate wabo ari ubusa imbere y'Imana. Ntabwo rero tuzacogora kurushaho kuvuga ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ryururutsa imitima y'abantu. Ijambo ry'Imana rirakiza. Ijambo ry'Imana rifite umumaro ku muntu wese urikurikira, akaryumva, agashyira mu bikorwa ibyo ijambo ry'Imana rimubwira. Imana iduhane umugisha. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye, turanezerewe kuba imbere yawe Mwami Imana muri aka kanya. Tugire ubuntu bwo kongera kuvuga ijambo ryawe. Turasenze kugira ngo umuntu wese Mwami Imana ugiye kumva iri jambo rimugirira iry'umumaro, kandi rigira aho rimukura naho rimushyitsa, mu izina rya Yesu Kristo. Jambo ryawe riravuga ngo igihe kizagera ngo ubwo ijambo ryawe rizaba ingume. Ariko Mana, turi hano kugira ngo turusheho kugezaho abantu ijambo ryawe, kandi mu izina rya Yesu tubangamiye imbaraga zose z'umwanzi mu izina rya Yesu, zituma abantu badakurikira ijambo ryawe. Ahubwo reka ijambo ryawe mu izina rya Yesu ribe ry'umumaro ku muntu wese, kandi Data, ritere abantu inyota yo kurushaho kugukurikira no kumva ijambo ryawe, kugira ngo babone ubwiza bwawe no gutabarwa kuvuye ku Uwiteka. Urakoze Mwami kukugira neza mu izina rya Yesu Kristo. Data, tugabiye imbaraga zawe ku bantu bawe mu izina rya Yesu. Abacitse intege, abasuye inyuma, abaguye, abavuye mu byizerwa mu izina rya Yesu, tubagabiye imbere yawe Data. Bashyigikire, ubasubize mu imbaraga mu izina rya Yesu. Bakomere, bashore imizi mu izina rya Yesu, barusheho kunezererwa agakiza kawe. Urakoze Data, kuko ubyumvise, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Imana iduhane umugisha, kandi Imana itugirire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Haravuga ngo mu bice 58 haravuga ngo, ndetse barabaza bati, mbese igituma twiyiriza ubusa, ntubyiteho, ni uko gituma twibabaza
kwibabaza ukabyirengagiza. Niki gitumye gituma twibabaza ukabyirengagiza. Mbe biterwa nuko umunsi wanyu wo kwiyiriza ubusa muba mubonye uko mwinezeza ubwanyu mukagirira nabi abakozi banyu bose. Aba bantu rero barimo babaza uburyo biyiriza, impamvu biyiriza ubusa Imana ntibumve, impamvu biyiriza ubusa Imana ntiyumve gusenga kwabo. Ariko ngo Imana irabasubiza ngo impamvu mwiyiririza ubusa kugira ngo mwinezeze ubwanyu, ahubwo mugirire nabi abakozi banyu. Imana ishimwe cyane. Ikindi jambo nawe rikubwira uyu munsi, kwiyiriza ubusa kwawe ese kugirira umumaro kugera ku Mana, ese kugira umumaro nde, ese kurakune n'ubwawe ko kunezeza. Cyane cyane ko twasanze kwiyiriza ubusa bituma ari ukugira ngo twibabaze, nangwa se twiye tugire ikintu twigomwa ubwa Kristo, tugire ikintu twigomwa ku bw'Imana yacu, tugire ibyo tureka tuba twigomye, ahubwo dukore ibyiza bishimwa n'Imana. Imana ishimwe rero wowe wiyiriza ubusa, ufite icyo ushaka imbere y'Imana. Imana iguhe kugira ngo igushoboze kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki kwiyiriza ubusa kwawe kuba k'umumaro imbere y'Imana. Kwiyiriza ubusa kwawe kugira icyo kumara imbere y'Imana, kunezeza Imana, gutuma Imana ikwishimira, kugarura ubusabane bwawe hagati n'Imana, kugarura ubusabane bwawe ku Mana, kugusubizemo imbaraga, kunezeza Imana. Hanyuma ku murongo wa kane akavuga ngo dore icyo mwiyiririza ubusa ni ugutongana no kujya impaka no gukubitana ibipfunsi bya nyuma. Kuri ubu ntimukiyiririza ubusa nk'uko bikwiriye, byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Ijambo riratubwiye ngo ntabwo tukiyiriza ubusa nk'uko bikwiriye, ngo byatuma ijwi ryacu ryumvikana mu ijuru. Imana ishimwe. Nawe ubwawe wisuzume, wowe uteze amatwi, ukurikirane ikiri ijambo ry'Imana rikubwira. Ku murongo wa gatanu akavuga ngo ugira ngo kwiyiriza ubusa shima kumeze gutyo. Mbese ni umunsi umuntu yibabarizamo akubika umutwe umuberanya akisiga ibigunira akaryama mu ivu. Ibyo ni byo wita kwiyiriza ubusa. Ni umunsi Uwiteka yishimira. Ahubwo kwiyiriza ubusa shima ni uko mujya mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana, kandi mugaca iby'agahato byose, kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukabigaburira abashonje, ukazana abakene bameneshejwe ukabashyira mu nzu yawe. Wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize bene
wanyu imana iduhaye umugisha imana itugire neza aya ni amagambo y'imana imana ibwira abantu bayo ya kwigiriza ubusa imana ishaka kwigiriza ubusa imana yemera no kugira ibyo wigomwa kubw'abandi ntabwo ari kwigiriza ubusa kuko uri mu masengesho kugira ngo wibikire ibyawe hanyuma uzabikoreshe igihe uzayaviramo nangwa se bikunezeza ahubwo ni kwibabaza ni kwigomwa kugira ngo ufashe abandi ni kwigomwa kugira ngo ushyigikire abandi ni kwigomwa kugira ngo cyamu umwanya uri imbere ya imbere y'Imana nawe Imana ikwishimire kuko hari ibyo waretse wigomwe ukabiha abandi ukabifashisha abakene ukagaburira abashonje ukambika abakene ndetse ugafata abirukawe nangwa se abadafite aho kuba ukabashyira mu nzu yawe uko niko kwiyiriza ubusa Imana itubwira uko niko kwiyiriza ubusa abana b'Imana bakagombye kuba bakora ndetse ukita no kuri bagenzi bawe kuri bene so ukabita Imana ishimwe cyane uko niko kwiyiriza ubusa rero nshaka kubagezaho uyu munsi Imana yashyize ku mutima wanjye kw'abakozi b'Imana nangwa abantu b'Imana biyiriza ubusa ariko ntibinezeze Imana nuko bagomba gukora ibyo Imana ishaka niko ijambo ritubwiye nuko bagomba gukora ibyiza bishimwa n'Imana kwiyiriza ubusa Imana ishaka nuko tugira ibyo twigomwa mu bihe nk'ibi ngibi turimo birashoboka ko hari ibyo waba ufite ariko hari abaturanyi bawe bameze nabi hari abaturanyi bawe bashonje hari abaturanyi bawe bambaye ubusa nyamara wowe ugafata igihe cyo kuba imbere y'Imana ukigomwa ibyawe ariko ubyibiki oya ibyo rose ko kwiyiriza ubusa kuzamuka kukagera imbere y'Imana ahubwo kwiyiriza ubusa Imana ishaka ni ukwiyiriza ubusa kugira ngo Imana irebe umutima wawe w'urukundo kuko hari abo ugiriye neza kuko hari ibyo wigomwe ukabifashisha abandi uko niko kwiyiriza ubusa Imana ishaka uko niko kwiyiriza ubusa Imana yishimira uko niko kwiyiriza ubusa Imana ishaka ko dukora Imana iduhana umugisha kandi Imana itugirire neza Imana ikwiteho wowe mwene data wajyaga ufata igihe cyo kuba imbere y'Imana ariko uvuga ngo mbese hari ibyo nigomwe ku bwa Kristo ijambo iyo dusomye ijambo ry'Imana mu Bafilipi dusanga Kristo hari ibyo yigomwe ngo abona ko kubana n'Imana atari ibyo kugundira yisiga ubusa yambara kamera k'umugaragu w'imbata ndetse niyanga gukureka hari ibyo dusaba kwigomwa ku bwa Kristo hari ibyo dusabwa kwigomwa ku bwa bene data ku bwa bagenzi bacu ku bwa baturanyi bacu ku bwa bavandimwe nk'uko ijambo ritubwiye icyo tugomba kwigomwa kugira ngo tugire tunezeze Imana Imana ishimwe cyane Imana itugire neza maze dore umucyo wanyu uzahera ko utambike nk'umuseke ubukene bwawe ubukire bwawe buzatoha buve buzatoha buva gukiranuka kwawe kuzajya imbere kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye Imana ishimwe cyane kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye bivuga ngo nukora ibyo ngibyo Imana izakuzamura ubukire bwawe buzatera imbere imirimo ukora izatera imbere kandi mbega imirimo yawe yose izaguka kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye kizaba kiri kumwe nawe kizagushorera Imana ishimwe cyane bivuga ngo Imana izakunezeza Imana izaba iri kumwe nawe izagushyigikira mu byo uzaba ukora byose kuko uzaba wakiranutse ugakora ibyiza bishimwa n'Imana ku murongo wa 9 avuga ngo maze nutabaza Uwiteka azagutabara nutaka azumva kandi azakumva ati ndi hano ni wikuramo agahato no gutongana n'urugomo
no kumvikana no kumva Imana ishimwe cyane niwikuramo agahato niwikuramo ibidatunganye niwikuramo ibidafite umumaro Imana izagira izabana nawe Imana izagushyigikira nugira ibyo ureka ukabyiyamura rwose ugakora ibishimwa n'Imana Imana izakunezeza kandi uzabonera umugisha imbere y'Imana ya Isiraheli Imana ishimwe cyane Imana rero idufiteho umugambi mwiza nidukora iby'Imana ishaka nidukora ibishimwa n'Imana niko ijambo ry'Imana rivuga ngo nukura ibishimwa nukura ibishimwa mu bigaba uzaba nk'akanwa kanjye reka rero mu gihe nk'iki dukore iby'Imana ishaka dufasha bene data dufasha bagenzi bacu twita ku batishoboye twita ku bakene tugaburira abashonze ducumbikira abadafite shinge na rugero icyo ni uko ni kwiyiriza ubusa Imana ishaka muri aka kanya niko kwiyiriza ubusa kw'abana b'Imana niko kwiyiriza ubusa kwa kuzamuka kukagera imbere y'Imana aya magambo umugaragu w'Imana nangwa se umuhanuzi w'Imana Yesaya yayahanuye mu gihe abantu bajyaga bafata bagafata imyambaro ngo bakiyambura imyambaro bakambara ibigunira bakisiga ivu ngo bakibabaza ngo binezeze Imana ngo ariko bikabikorera bakabikorera kugirira nabi abagaragu babo bakabikorera kugirira nabi abakozi babo ibyo rero ngo Imana bituma Imana ibagaya ya bituma Imana ibagaya ariko nshuti yanjye ndakwinginze kugira ngo muri iki gihe wowe uri imbere wumva ijambo ry'Imana wowe ukunda Imana wowe uri mu mugambi w'Imana ukore ibishimwa n'Imana ugire kwiyiriza ubusa kugira ibyo wigomwa ufasha abandi ugire kugira ibyo wigomwa ushyigikira abandi abari munsi yawe kugira ngo ubone umugisha w'Imana Imana itugirire neza kandi Imana iduhana umugisha nshuti yanjye ntucike intege kuko Imana igufiteho umugambi niyo mpamvu iri jambo ry'Imana riba ryaje kugira ngo umuntu wese yisuzume arebe uko ahagaze arebe uko atunganye kugira ngo ashimwe n'Imana yacu Imana itugire neza kandi Imana ikwiteho nshuti y'umusaraba iki nicyo gihe cyo kugwa kugira ngo cyo kwemererwamo iki nicyo gihe cyo kwemererwamo Imana ishimwe cyane iyo ari igihe abantu baba bacogoye iyo ari igihe abantu baba bahuze nicyo gihe cyawe cyo gushaka Imana nicyo gihe cyawe cyo kunezeza Imana nicyo gihe cyawe cyo kuba imbere y'Imana nicyo gihe cyawe cyo gukunda Imana ugakora iby'Imana ishaka n'Imana ishimwe cyane iyo ukunze ijambo ry'Imana iyo ushatse ijambo ry'Imana uba uri kumwe n'Imana uba uri mu mugambi w'Imana Imana ishimwe Imana yumva gusenga k'umuntu wa yumva gusenga k'umukiranutsi yumva gusenga k'ubwoko bwa iyo uri kumwe n'Imana iyo ari mu gihe impamvu dufata igihe cyo kwiyiriza ubusa igihe cyo kwigomwa tukabana n'Imana nshuti yanjye ntabwo ari uko ubikora kugira ngo kuko utabifite oya aho ngaho ntabwo byaba ari byo ahubwo ukwiye kubikora mu gihe ubifite ukabifashisha abantu Imana ishimwe cyane kugira ibyo wigomwa kubw'abantu uko niko kwiyiriza ubusa Imana ishaka uko niko kwiyiriza ubusa Imana itukangurira muri iki gihe kugira ngo turusheho kugira ibyo twigomwa kubw'abantu tugire ibyo duha abantu uko niko kwiyiriza ubusa kugira ibyo utanga Imana ishimwe cyane nk'uko Imana yatanze umwana wayo kugira ngo umwizera atarimbuka abone ubugingo natwe niko tugiye ukwiye kugira ibyo wigomwa kubwa benshi Imana itugirire neza kandi nshuti y'umusaraba Imana ikwiteho wowe wumvira ijambo ry'Imana ukarikomeza wowe wumvira ijambo ry'Imana ukaririnda reka Imana igushyigikire kandi umwami Yesu akwiteho mu gusenga kwawe akwiteho mu kugira ibyo wigomwa akwiteho mu masengesho yawe akwiteho mu muhate ufite imbere y'Imana Imana ya Isirayeli igushyigikire reka nkubwire ngo ntabwo izemera ko ibyawe Satani abiriganya ntabwo izemera ko ibyawe bisenyuka kuko wabaye imbere y'Imana ugakora iby'Imana ishaka ukagirira neza abandi aho ngaho niho Imana
imana ije akwibuka no kureba imirimo yawe imana ishimwe kandi imana ikugirire neza shuti umusaraba reka nkubwire ngo uyu munsi ushobora kubona bitashoboka ushobora kubona hari imana yarakuretse ariko reka nkubwire ngo nukora ibyo imana ishaka imana izakwitaho kandi imana izakugirira neza imana ya Israheli igufite umugambi mu izina rya Yesu imana ya Israheli reka nkubwire ngo ije kuri wowe wa ukunda imana ugakora ibyo gukiranuka umugambi w'imana uri ku buzima bwawe kandi imana ntabwo yakuretse ntabwo imana yigeze iguta ntabwo imana yagusize ahubwo imana uri mu mugambi wayo uri muri projet y'imana reka nkubwire ngo imana igufiteho umugambi kandi w'ibyiza reka nkubwire ngo imana ntabwo yigeze iguterana shuti yanjye nubwo ubona byanze ariko reka nze nkubwire ngo hari ugutabarwa kuvuye ku Uwiteka kuje ku buzima bwawe imana ikugirire neza reka dusenge imana reka ngusengere shuti y'umusaraba reka ngusengere wowe warucitse intege reka ngusengere wowe wabonaga bidashoboka imana ishimwe ko izanye ijambo ryayo shuti yanjye wari waracitse intege mu kwiyiriza ubusa wari waracitse intege mu gusenga wari waracitse intege mu kumva ijambo ry'imana ndetse ryabaye ingume muri iki gihe ariko reka nze nkubwire ngo imana reka nkubwire ngo wongere ufate igihe cyo kuba imbere y'imana wongere ufate igihe cyo kubana n'imana wongere ufate igihe cyo gusabana n'imana reka nkubwire ngo ugaruke imbere y'imana imana ya Israheli yitegure kukugirira neza kandi izagukura muri ibyo byose ubona biguteye ubwoba reka nkubwire ngo izakwicaza aho ugomba kwicara kandi izakugirira neza imana yacu ishimwe reka dusenge imana mana mu izina rya Yesu uri imana ishobora byose uri imana irinda ijambo ryayo ikarikomeza nanjye ndasenga mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo sengeye umuntu wese mu izina rya Yesu uteze amatwi iri jambo ryawe mwami imana kugira ngo ribe ry'umumaro mu izina rya Yesu rimusine plene vonetra rimusubize mu imbaraga mu izina rya Yesu byongere rimwubake mu izina rya Yesu ibyari byanze byemere kuko hari ibyo yigomwe ku bwawe kuko hari ibyo yigomwe kugira ngo afashe abandi kugira ngo data mu izina rya Yesu dore hari ibyo aretse kugira ngo abe imbere yawe nanjye ndasenga reka kwiyiriza ubusa bwe kwiyiriza ubusa kwe kuba k'umumaro reka kwiyiriza ubusa kwe mwami ugushyigikire mu izina rya Yesu gusenga kwe kuzamukira imbere yawe kandi kukubere umubavu humura neza hanyuma data wumve gusenga kwe umushyigikire mu izina rya Yesu amateka ye ahinduke kuko yasize yaretse byinshi ku bwawe akagira ibyo yigomwa kugira ngo data ashyigikire afashe abandi ndagushimiye mwami mu izina rya Yesu mbangamiye imbaraga zose zimutsikamira mbangamiye imbaraga zose ze CNPL zimusubiza inyuma mu izina rya Yesu mushinganishije mu mbaraga za Uwiteka Imana ya Israheli ngaho mwubake umugwiza imbaraga umukomeze rwose umwagurire imbago mu byo akora umushyigikire muri business ze umwiteho mu rugo rwe mu izina rya Yesu atarubaka umwubakire mu izina rya Yesu yaranzwe umusiga igikundiro mu izina rya Yesu Kristo byaranze byemere mu izina rya Yesu imbaraga zawe zimubohore uburetwa bwose urakoze data kuko wumvise gusenga urakoze mwami kubwira ijambo ryawe mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen.